PSS Auto and Construction Group Limited ni igisubizo kuri mwe mushaka gusiza ibibanza ndetse no gukora imihanda yaho mutuye. Tunabakodesha imashini z'ubwoko bwose zikora imihanda, zaba izihinga, izisiza ndetse n'izicukura madame. Tunabagezaho ibikoresho by'ubwubatsi birimo amabuye, laterite, konkase, umucanga n'ibindi. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri nimero zikurikira: 0781 99 0206. PSS Auto and Construction Group Limited ni igisubizo ku bwubatsi bugezweho. Ana uracyaryamye? Uracyaryamye aho ngaho? Ku mana yanjye, aho uzi ko umeze nabi niko uracyaryamye gutyo? Niko mbwira umeze gute? Ari mu nda hari kukurya gusa. Reka n'utungutu ndibuze kuza kutuvanga twose uraza kuza kumererwa neza. Naketse ko buriya biriya bijumba tumaze iminsi turya iyo ari byo byaguteye mwana wanjye. Urabizi ko nabaga mfite udusambaza nahitaga ntuzana nkakorera agasosi, warisha ibijumba, warisha ubugari bw'ibigori. Ariko muri iyi minsi rwose ndakeneye pe, nta mafaranga afite. Ndabizi. Ako mbwira iyo bigeze mu ntozi, iyo bigeze nijoro ukuntu mera ko mbona utangira gutengurwa. Ejo bundi nagiye ko nabona uri wishimagura mu maguru. Ibyo byo ni ibiki? Mba ndababara nyine nkishima ngabira icyuya nijoro. Uretse ndaza gushaka n'umushishiro uzajya uwicaramo. Shaho urushye ntacyo utigisha mwana wanjye. Niki? Bigenze gute? Gera hagurya ku ruhande. Kose mukabyara muri ibi bintu ndabyerekeza ye koko. Murya maguru cyane, byongera uryame. Ndamere reka mbere vuba nteke iyi miti nguherere. Bana yanjye wampaye amafaranga ajyana umwana wanjye kwa muganga. Uriya mugabo nawe nahaye ibishyimbo arimo arankweba. Reka ngire vuba nicanire yose nivangavange ndebe ko hari ikintu biri buze kuza kukumarira. Kimbabaje n'uyu muriro uri kuzamuka ubutitsa pe. Kukweri ko numva ibibazo bimbanye byinshi, ibitekerezo bikaba bimbanye byinshi, kuko ndabigenza nte ibintu ndabinyuza mu yihe nzira koko ko natekereje ibintu byose. Inama ndi kwigira kuko uwabwira madami nkamusobanurira nkamubwira akihangana akareka gutya tugashaka kuntu twabona akana, aho kugira ngo tuzapfe tudafite akana. Akihangana wenda akareka nkabyarira umukobwa dufite umukozi, wenda akihangana akareka tukamushaka akana nkamubyarira, namara kumubyarira akazamudusigira umwana akigendera, no madame agasigara murera, nawe akazasigara umwana akitwa uwiwe. Iki gitekerezo koko ubuse koko mbimubwiye yabyakira gute madame koko? Ubuse koko yabyumva neza koko?
se koko mana ibi bintu mbivuge nimbivuga se mama aramfata gute abantu se boyi bazabyumva ko ntabyo mvuze da kambiceceke singiye kwiteza abantu ngiye kwikwiza umusozi da nzabiceceka ntabyo nzavuga nagerageza nkabimwumvisha ko wenda ikibazo nawe arabizi madamu arabizi ikibazo ntabwo ari njyewe ikibazo niwe nawe namwumvisha kugira ngo agomeze abeho cyitwa ingumba nta kana afite yakihangana akareka nkabyarira uriya mukozi basi uriya mukozi umwana akazamubyara akamudusigira tukazabigira ibanga nta bantu benshi babizi bikaba ibanga ryanjye nawe umwana akazasigara ari uwacu madamu akamurera basi umwana akazakura ari uwacu ariko byose ibitekerezo byambanye byinshi ariko ndumva igitekerezo cyo namubwira nkareba ko yacyakira ndumva igitekerezo ari nyamibwa ndumva na madamu nawe atabura kucyumva rwose kuko nanjye ndabyo gahinda madamu ahorana nanjye numva ngize agahinda ku mutima ikibazo n'ibibazo rwose ibibazo biragwira nta kundi ndagerageza mbimubwire basi nawe abyumve nyine ndebe uko abyakira basi icyo gitekerezo cyanjye nta kundi mwana wa hari undi muntu inshuti yawe ujye ugira ikintu wenda wamubwira se mama ibyo byose ni iby'icyo uri kumbaza nyine ndi kubaza kugira ngo tuganire inshuti yanjye ngira icyo nyibwira wenda nk'inshuti yawe y'umukobwa cyangwa se imbizi wenda muri bari abana mwigana ku buryo wababwira nk'ikintu ukagira nk'ikintu cy'amabanga muganira wenda cyangwa nawe ukaba wagira nk'ikintu cy'ibanga wenda umbwira ko ndi mama wawe ko ibintu byose ari njye wabigufasha nta bintu birenze tuganira wari wabona umugabo yambaye ubusa kuva wavuga ntabwo uramubona se mama kubera icyo uri kumbaza ibyo bintu noneho habaye ndi kumva uri kumbaza ibintu by'abagabo mwana wawe reka nkubwire kandi mbwize ukuri sibyo nta kintu ndi bugutware cacana yaje hano agufata ku ngufu ku mana yanjye mama ibyo bintu wabikuye cacana amfata ku ngufu kamukubesha da byose wabikuye mwana reka rero nkubwire umbabarire ikintu icyo ari cyo cyose uzahura nacyo uzakimbwire ntabwo ushaka ko uzaruha uri muto ngira ngo njye kukubyara kubera uriya mugabo wantaye akana mu mazi abira narababaye cyane kandi ndi umwana muto urumva none se mama kubiza hari ikintu njya nguhisha nyine njye natekerezaga impamvu urishimagura iriya miti naguhaye nta kintu kumarira urashisha reba ejo bundi wari upfuye nkomeza nkwahirira nta n'amafaranga afite nose ubundi mama ubundi urabona biriya bintu usoroma byamarira icyo uretse kujya kwa muganga kujya kwa muganga njye mba mbona sinzi mba mbona ntacyo biriya byamarira rimwe ndyamye wari ufite amezi 4 umuntu w'umugabo twabanaga mu gipangu nabaga mu kazu gatoya hariya araza kubera ko nari nshonje cyane mfite agahinda gakomeye araza arambwira ati reka nze nguhereza amafaranga ugende ugure igikoma cy'umwana ubundi nawe urebe ikindi kintu wagura atari ko turyamane njye icyo gihe naranze
ndangurarira urarira sinzi ukuntu Imana yabikoze ndagenda nicaye ku muhanda ahantu ugiye ko nabona umuntu araje ahise ampereza inoti y'5,000 iyo yambwiraga ko agiye kumpereza nanze gushaka undi mugabo kubera wowe kubera ko uri umwana w'umukobwa ejo wagira gutyo ukajya kubona ukabona baragufasha sibyo mbabarira rero utazandiza sinshaka yuko uzamera nabi ndemera mwihinga ndemera ngakora byose kugira ngo ubeho utazahura n'ikibazo ungana gutya kandi ugaceceka ntukimbwire kandi ari njyewe nyoko wakubye ari njyewe uhangayika muri byose sibyo nawe ntukavuge nyine umeze gutyo yankuvuga cacana yaje hano agufata ku ngufu Yes, bote. Unajisikia hai? Salama. Unajisikia pia? Nasikia bien kabisa. Antuka. Na wewe? Na mimi najisikia raha. Nikiwa na wewe ndio nasikia maisha. Nasikia roho inatembea vizuri. Ndio mzuri. Nikiwa na wewe damu inatembea bien. Nawaza na wewe ni vile vile. Mimi ni sana kabisa. Kweli? Kweli. Ninafurahi sana. Nikiwa na wewe ndio maisha ninasikia utamu ya maisha. Sivyo sheri? Ndio sheri. Au hapana, mbona unanicheka sana mwenyewe huko vitu vyenyewe? Mimi nafurahi. Mimi nafurahi sana. Mimi nafurahi kukuwa karibu yako, kukuangalia. Mimi nafurahi kabisa. Nichekee basi. Mbona unacheka na unaangalia? Mimi nafurahi hakuna hata. Mimi nafurahi kabisa. Okay. Ndio kitu nakupendea. Ukinichekea mimi nasikia roho yangu mateso yote ya dunia inashuka yote. Roho yangu inakuwa bien sana. Eske ishashuka yote kabisa. Nasikia kama mtoto kidogo. C'est vrai chérie? Ndio chérie. Kweli. Kweli. Nimwangie siri leo kabisa. Tafuta masiri zote ziko kuro yako nimwangie azo leo kabisa. Zote nilishaka kuambia hakuna nishaka kufuchi. Kweli. Kweli akose wewe njoo kuna vya kuniambia. Basi wanamke wanasema kweli, wanamke wa leo, wa siku ya leo. Mnasema kweli? Sheri sunayua wewe mimi na wewe ni lupeta kukidole sheri. Kweli. Kweli. Akose wewe njoo nezi niambia sheri. Kitu nakupendea kama mpenzi wangu. Mimi nasema hivi, mie wewe njoo mie. Unasikia? Na mie njoo wewe. Kati yangu na wewe hakuna kingine kitu. Sivyo sheri? Lakini leo nijipanga ifo nikuongereshe juu kuko wakati mtu anakuaga na vitu vyenye anawasaka anavitia mroho yake anakuaga na pigana na roho kila siku roho inampiga piga tu vile vile unasikia bia vile lakini leo nilipenda niongee na wewe kwa msa nilionaka uko mwanamke wa bien nikaona uko na tabia ya mzuri nilionaka iko saa kunyumba babali kuleaga mzuri nikaona pale nilikuwa na kuficha pale nilikuwa naenda natembea napigana na roho nikaona ni makosa sana mbikubajije inshuro 3 mama nukubeshya cyane nukuri nukubeshya mama kubizi se nabiceceka kuki atagarutse hano kongera kunyishyuza kandi yaramereye nabi ndabizi se wasanga wenda ari kwa mubwiye inshuro nyinshi ko ntayo fi ko nagiye hariya aho barobera ngasanga ntawe ugihari se mama ngiye byacacana nabimenya simbizi ubwo ntuzagire ikintu umisha mu buzima bwawe kandi nuramuka ukimisha aho kugira ngo wicwe n'indwara cyangwa wicwe n'ikindi kintu ni ngewe uzakwiyicira wanyumvise agahinda nagize amarira narize mbabara sinshaka kuyarira nkora byose kugira ngo ubeho urumva ngaho urya turye unasikia mpenzi wangu ndio sheri unasikia ndio sasa watantuka mie wakati nilikuona nikakupenda kuko byenye nilikufichaka nini sheri kuko byenye nilikufichaka
Bali nazasikia roho. Leo sasa njoo leo mimi naona ifoni kumwangie siri kwa msa unisame. Kama utanisame. Unisame. Siri gani sheri? Hakuna. Niambie kwanza uko tayari kunisame? Niko tayari. Kweli? Ndio. Uko pia. Wewe yako hautaumia kuroho. Hapana sitaumia, mimi nakupenda niko tayari. Kweli? Sheri antuka mie mimi nakupenda, ndio maana leo mimi napenda nikumwangie siri, nikwambie biote bien huko roho yangu nikufichaka, unasikia? Ndio sheri. Sheri mimi hapa niliachaka mtoto na mama yake Rwanda, nilikuwa na mwanamke kule kwetu Rwanda. PSS Auto and Construction Global Limited ni igisubizo kuri mwe mushaka gusiza ibibanza ndetse no gukora imihanda yaho mutuye. Tunabakodesha imashini z'ubwoko bwose zikora imihanda, zaba izihinga, izisiza ndetse n'izicukura madame. Tunabagezaho ibikoresho by'ubwubatsi birimo amabuye, laterite, konkase, umucanga n'ibindi. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri nimero zikurikira 0781 99 0206. PSS Auto and Construction Global Limited ni igisubizo ku bwubatsi bugezweho.